Uyu munsi ngiye kubereka aya mavuta, aya mavuta, aya mavuta, aya mavuta ni meza cyane. Ntago natekereje uburyo ndibuze kora iyi video biracanga, nagira ntago nshaka gukora video ndende, ariko nkashaka kuyasobanura mu buryo bwose. Twagiye rero, abantu ba mbere, aya mavuta ari meza. Umuntu ufite inkovu, yaba ari inkovu y'ubushye, yaba ari inkovu barakubaze, waba wari ku bisasu ukazana inkovu, inkovu iyo ari yo yose, aya mavuta ni meza byahatari. Undi muntu wa kabiri, umuntu ufite uruhu rwumutse cyane, kwa kundi bigera ukazana ubuntu bw'ubuheri butoya. Aha ngandi no kuvuga abana batoya. Nimba ufite umwana akaba afite ubuntu bw'ubuheri buto buto butoya bwanze gukira warakoresheje, hari nk'aya mavuta. Aya mavuta nari narayavuzeho ubushize, hari Roche Posay. Niba warayakoresheje aya ngaya akanga, aya ngaya niyo ugiye guhita ukurikizaho, kuko nta kintu aya ngaya atavura. Noneho ikindi kintu cya gatatu, abantu tuvuge wenda uri ku miti y'ibiheri, hari imiti myinshi y'ibiheri igenda ikakumisha uruhu rwawe ukabona rwumye ukazajya runashishuka. Aya mavuta azagukorera umuti ako kanya. Noneho ni ukuvuga ngo kandi ni ku mubiri wose, ahantu aho ariho hose waba urwaye inkovu, ahantu aho ariho hose waba urwaye ubuheri buto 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 buto, urabona ryaryata, aka kantu gato kabukiza mu minsi itarenze ibiri, mu minsi ibiri yonyine kabashi byagiye. Ariko ibyerekeranye n'inkovu byo birumvikana uko bitwara igihe bitewe n'inkovu iyo ari yo, ariko mbabwije ukuri yuko iyi product narabanje ndategereza kugira ngo nyihereze abantu bayitestinge. Ijana ku ijana abantu bose nayihaye yabakoreye ibyo nari nababwiye ko iribuze kubakorera. Ubwo rero niho tugiye kurebaho uyu munsi, ndagira ngo nyivugeho gatoya kugira ngo mbasobanurire ibyo ari byo. Ikintu cya mbere, marque yayo ni La Roche Posay. Iyi ni marque nziza cyane, nubwo ihenda, hakaba hari na product bafite mu by'ukuri zihendera ubusa, ariko natoranyijemo izo mbereka z'iyi marque nziza nziza cyane. Iyi ngiyi rero izirimo muri izo ngizo, ngiye kuyibereka neza ukuntu iba imeze. Mbere yo kugira ngo rero ninjire muri iyi video, ndagira ngo ku bantu baje hano bwa mbere, njye ni Fanny, hano tuba ku bintu byinshi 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 cyane bitandukanye. Niba utarakora subscribe, ntuze kwibagirwa kuyikora kugira ngo utazajya ucikwa n'ibintu byinshi cyane bishobora kukugirira akamaro, kandi Imana ihite ikumera umugisha. Reka twinjire muri video rero. Nuku nguku bayita ngo ni Sikaplast, ndaza kubyandikaho hano, bome B5, B gatanu, ndaza kubyerekana hano, ndanabyandika hano ku buryo muza kwibona neza nta kibazo. Ni ukuvuga ngo iyi B gatanu rero ni ibiki? Ni vitamine nyine B gatanu, ariyo pantanol, uri kumva? Noneho rero iyi ngiyi ikora iki? Ni ikintu kizwi cyane. Iyi pantanol irazwi cyane mu bintu byo gukiza, byo kurepara uruhu, mbese gusana uruhu rwari rwaragize ikibazo. Ikindi kintu cya kabiri, irihidrata, iguhereza amazi mu ruhu rwawe. Ubwo rero urumva, umuntu wifuza kuzana amazi mu ruhu rwe, iyo ufite amazi mu ruhu rwawe uba ufite itoto. Ikindi kintu kandi, iyo uruhu rwawe rufite amazi rushobora kwikiza ubwarwo, kubera nk'uko tubizi amazi ni ikintu cy'ingenzi cyane ku maserire yacu. Noneho amaserire y'uruhu rwawe iyo afite amazi ahagije rero, aba ashobora noneho kugenda akisanasana, sibyo? Icyo ngicyo nicyo cya mbere kirimo. Ndaje nyine mbabwireho ku bintu birimo by'ingenzi, harimo harya biri hehera no ibingibi hano biri. Icya mbere harimo amazi nyine, ibi birumvikana. Harimo dimeticone, harimo glycerine, harimo shea butter nyine, harimo pantanol. Bino bintu byose ngiye kubabwira kimwe mu kintu nakunze cyane kirimo, n'iki kintu bita ngo madecassoside. Iyi product rero nayibonye kera cyane afete muri biriya bintu by'abakoreye, abakora muri ufete ni igihingwa bakoresha mu rwego rwo gukiza inkovu, mu rwego rwo gukiza nyine rwo kurepara uruhu rw'umuntu. Kino gihingwa ni ikintu cyiza cyiza cyane, kuba baragishyize muri iyi product ni ibintu byiza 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 cyane. Harimo rero harimo n'amasilikone, ariko ntuze kuyatinya. Amasilikone ikintu ari buze gukora ni ukugira ngo
aze gukora ni mu rwego rwo kugira ngo abari antibacteri kubera ko uruhu rufite ibibazo ntago rwakagombye kugira ubundi busimba buza bukakujyamo nyine ku... Ok, reka mbisobanure gutya. Uruhu rwawe nimba rufite ikibazo icyo bita barriere protectrice, kino ukite nk'igipangu kirinda kugira ngo ama microbe n'ibiki bitinjira mu mubiri wawe. None ibaze yuko cyasenyutse kirimo imyobo ku buryo aba microbe yaza kinjiramo. Iyi ngiyi rero ayo ma silicone n'icyo akora araza agakingira kugira ngo bwa buntu butaza kwinjira mu ruhu rwawe. None hakaba harimo shea butter ariyo bita beurre de karité mu Gifaransa, ngira ngo murayizi. Ngiyi ni nziza cyane mu rwego na none rwo kuguhereza amazi ahagije, hydratation nyine ihagije ku ruhu rwawe. Hagiye harimo byose ngiye kubisobanura byadutwara igihe kinini cyane, ariko ibintu byose birimo hano ni ibintu byo kugira ngo biguhereze amazi, ikindi kintu bikize birepara uruhu rwawe, mbese byose babishyizemo ari icyo ngicyo bageneye. Ni product nziza cyane, nta nubwo nayivuga ngo mbivemo. Ikindi nanone, iyi product ikoreshwa guhera ku mwana ukivuka kugeza ku muntu uwo ari we wese. Muri kubyumva, guhera ku mwana ukivuka, nta kintu na kimwe kibi cyica umubiri wawe kiri muri iyi product. Wayisiga umwana wawe, umwana afite ubuntu bw'ubuheri, bwa buheri butajya bukira nk'uko nari nabivuze. Ikibazo cy'uruhu icyo ari cyo cyose yari yagira, kwa kundi umwana ashya, ubundi kwa kundi aba atangiye gukira, ugira ngo iyo nkovu ye ikire vuba, ni uguhita umusigira aya mavuta ukajya umushyiriraho menshi ashoboka. Aya mavuta rero reka ndeke kuyakomeza kuyavuga, kuko nk'uko mwabyumvishe ni amavuta meza cyane. Uhita wibaza turayagura hehe? Ni muri farumasi. Aya mavuta bayagura muri farumasi, ariko nk'uko mubizi ibintu nk'ibi byose biba biri special kuri riashop.com. Tuba tubifite, nta kintu kiri special cyaducika. So ni ukuvuga ngo iyi ngiyi uramutse uyibuze muri farumasi, ni uguhita uhamagara izo nimero bagahita bayikugezaho. Ikindi kandi nanone, ibiciro ni bya bindi, ibiciro ni bya bindi. Ndabivuga nimbivuga bigahinduka, ntimuzaze mumbwira ngo byarahindutse. Bitewe n'ahantu urimo urayigura, ishobora kuva ku bantu batuye hanze. Ku bantu batuye hanze wayibona muri farumasi iyo ari yo yose, kandi product ntaguhenze habe na gatoya ku bantu batuye muri biriya bihugu byo hanze. Noneho ku bantu batuye mu Rwanda iza guhera ku 14,000 kuzamura, biturutse naho ugiye kuyigura. Kuri iriya shop rero irimo iragura 14,000 muri aka kanya, ariko nta wamenya yizabigura mu gihe kizaza, sibyo? Ubwo rero nuniramuka ibiciro bihindutse, ntago ari ikibazo cyanjye, ni ikibazo kubera korona iri kwica ibintu byinshi. Hari ibintu byinshi bigenda bihindura igiciro. Ubwo rero iyi ngiyi ni uko ngukwiri kugura. Umva, umuntu wese uzayikoresha uzaze unyandikire kuri komantari, umbwire uko byakugendekeye, ariko ndabizi neza ko bizakugendekera neza. Mwakoze cyane rero gukurikirana iyi video, mukomeze mugire ibihe byiza, naho ubutaha.